Ndabasuhuje ikaze nanone kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Niba abantu ubona basigaye bakwanga, ahandi uvuga ati ni nibeshya gatoya, ahubwo barananyirenza. Nshuti yanjye, ntabwo uzirwanirira ngo utsinde utarwaniriwe n'Uwiteka, ntabwo bibaho. Mu cyimbo cyo kwicara ngo wihebe wiganyire uti noneho ibi n'ibi, noneho byanze, noneho byacitse, noneho sindi bubone naho nyura, byuka mu gitondo niba wemera Imana, niba uzi neza ko Imana ikora ibitangaza. Kuko hari igihe ugera mu bihe bikomeye ukavuga uti noneho n'Imana iranyumvira, kumva muvandimwe, fata Bibiliya yawe uyifungure. Wakifunguriye Bibiliya ko ariho hantu honyine uzakura uburyo uzanyura muri ibyo byose uri kunyuramo. Umwana w'umuntu wamugisha inama rimwe na rimwe ugasanga arakuroshye bitewe n'amarangamutima we yifitemo, bitewe n'uko wibeshya ko akwifuriza ibyiza kandi we muri wavuga ati ah si we wabona. Rimwe na rimwe umuntu ajya anyura mu bikomeye, noneho ukiyambaza umuntu ukamubwira ugira ngo uruhuke, we ubwe akaba avuga ati awa. Iki nacyo ni ikibazo. Nshuti, ndakwifuriza kugira umuntu wo kubwira. Aka kari akanyuzi mufungura Bibiliya, fungura muri Zaburi ya 91, uyisome uyirangize. Uzakuramo imbaraga, uzakuramo gukomera, uba mu rwihisho rw'isumba byose, azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Nta na hamwe hazigera hatuma umanuka ngo ugere hasi mu kabande, kandi niyo wahagera Imana izakuzamura. Ibitumanura ni byinshi, ibidumva ibiduta mu rwobo ni byinshi, ariko ndakubwiza ukuri, Uwiteka akura umuntu mu rwobo. Simbi babwire gute, namwe murabizi, umwana w'umuntu wamuririra akabona uri kurira akaguhoza, rimwe na rimwe akihangana, uwo n'uwashinyirije akarira ijisho rimwe ukagira ngo muri kumwe mu gahinda, ariko ku mutima we nshuti umwanzi wese arakabura uwo aririra. Niba ufite umuntu uririra, ujye upfukama ushime Imana kandi ubwire Imana uti Imana undindire uyu muntu dukomezanye. Kuko abantu bishwe n'agahinda kubera kubura abo baririra, burya iyo wavuze ibikurimo uraruhuka, ariko kugira uwo ubibwira ngo abyakire, kugira uwo ubibwira ngo agutege amatwi, kugira uwo ubibwira ngo ubone yabihaye agaciro, nicyo kintu cyabuze. Niba bimeze gutyo rero, bisangira Imana yawe, ugende wisomere Bibiliya yawe, ugende uyisabe amahoro, ujye yo mu mutima uyisabe. Yesu, birashoboka cyane, uzasubirana amahoro kandi ibintu byongere bigende neza. Umenye uwo kubwira, ikwigishe kumenya uwo kubwira n'utari uwo kubwirwa. Iyi Zaburi ndakubwiza ukuri, uzayikuramo gukomera, uzayikuramo imbaraga zikunyuza muri bya bintu uri gucamo. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, ukore subscribe, like na comment, sharing no ku bandi. Imana ibarinde.